ari ikintu mufitanye gahunda nta gahunda mufitanye umva wa mugore we kandi wa mugore umva nk'urugo ndawushaka urugo rutwenda rusatu urwo rutwenda rusatu ndavuze ngo none hanga butuvugana tuvugana ubu tuvugana ndavuze ngo none hanga murete ari ku mugore wagize aguruka wagize umugore aguruka Nuba urabana imyakuza na mugabo wawe. Ndabwiye sasa twasangiye. Yego rasha. Basangiye nge naho kugikubya najya kumubyutsa. Ntabwo. Ntabwo twigeze. Amugore. Umugaba barumu. Uretse gato. Gato se uracececesha ndewe. Heza ni gende. Ariko se wabaye witonze madam. Wabaye witonze. Ah. Heza ni gende re. Kubisi ubundi. Ubona ari umuntu uri kumubita imoni mu mutwe. Umve mitwe. Gende. Umve mitwe. Oya ntabwo nabikora ni mama. Umve mitwe. Ametwa tuka ngarimbe twariko umve bitwa sha yewe hariya gukojeje tegereza ubanze wumva ariko tegereza tubanze twumve twese kamanze nigire kumusara ariko utasunikira umugabo uragenda ujya he ndavuze ngo cha ndagiye ariko ubwo ngiye nzagarika uyu mugabo atashize inyota nzasiga nkuziritse kuri kuza kureba iki hano ko twakwishyuye kabiri niki kiri kukuzana hanga gatatu nabwo ushobora kuvanga ugata wamereje nkigendera wowe ahubwo haraze cyane kwanjicyo ndavuga ngo none hanga ubu tuvugana none hanga wamereje nkigendera wowe watubaruka damuru yacu kuyi ndumuso zabana dadi yagi umbasha wowe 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 yagari gushaka iki uzene cyane wari gushaka umukandara numva jaregwa yashaka iki habe sha wowe wowe umbasha Ntabwo yigeze anywa inzoga n'ukuri ntazi yanywe ubusa ari kugenda agwirirana atanga nyine hari ukuntu umuntu agira ariko nta nzoga twanyweye babiye nkubwiye pe ntabwo ahubwo mba mbabwira umva wowe ni kukubwira umwe no nkubwira njyewe iyi nzu ni iyanjye iyi nzu ni iyanjye uriya mugore akazongera kuza kubatera hejuru ucyo ahubwo reka njye kumunyuka wabukoze wabukoze kuko yatubuzaga amahoro igihe cyose ariko batazana gufunga batagufunga ndamuhaga sopo maze rero nawe wa mugore we ndakumva mugabo nshaka ngo ibintu byawe turabifata neza pare pare agakumva neza ariko nawe ujye ugomba naho ubundi ahubwo ureba ukuntu wansabira akazi muri ya kampani yanyu kampani ya bisuru bakora mu kigo kode ibintu byacu ko ari ibisazi babivamo none se hariya byarangiye burundu bimeze bite ya namaze bamaze kumpagarika ndi bo ngo noneho bi confirm diko uyu munsi ni uwa kabiri ntajyayo so abantu baguhagarika batarakwangaje echara hariya wakitinga nka echara nini urebye ubundi ibintu ukuntu byatangiye mama wa boss ashaka kwinjirira kampani cyane sinzi amakimbirane yari afitanye na Yannick ubwo byo ni ubwa mbere we amakazi nyine ashaka ngo umunekere Yannick gihe rero kubera ko nabonaga ibyo bintu nta hantu bihuriye n'akazi nagiye nsaba ndabimuho ndamuhakanira ndetse ndagenda mbibwira na Yannick mu kubibwira Yannick nyina arabimenya bitangira aho ngaho yaranyishyizemo nyine n'ubundi tutumvikana aza kuri kampani akambwira nabi ubu ngubu rero ubwo noneho boss yabuze byabaye nk'aho kampani bayishimuse kuko bahise bazana umuhungu wabo wundi aba bamuteretse mu ntebe bari bo CEO nyina nawe atangira kuza atanga amategeko muri kampani ibintu byose nyine babishyira mu maboko yabo kugeza ubwo rero ambwiye ati ntabwo nyigukeneye hano kubera ko ari ngi ibintu byose noneho bifite mu nshingano tunura ariko kandi utonore neza uziko mise nibuka ari ukuntu naguhaga nibirayi wicuma akakubwira ngaho nawe hata sinahataga neza se akara bibazura ako shansani na sinakwataga neza nda uhata neza buhata uruguhatirane
Eh, izo nzara zawe ziri kushobora gutonora. Eh, sinzara nizo zitonora. To singa akanda gatonora. Eh, koko ubuzi watonora gucyo abantu bakazajya jya. Dutanguranwe, urebe ko ntagutanga. Mbande nabande se. Birayo gahita ukubitamo kagicamo kabiri ngo ndarangiye. Aho chance sinatonoraga neza ukabonana na gitorene. Gutonora zibirayo barabitonoraga mama. Nako sinabataga neza. Yego yego. Nakora nka numva kumva nta gishishwe kikiriho. Ramenye. Sawa, komeza nserereza. Sureye gihe cyose maze nserereza. Umunsi nakuzanye. Nakuzanye. Wanzanye nje ko nta mabingiraga ngo wagatangaza ukagashira kumugaragara umutima gukanja. Nsambira ngo vuga. Na, ah, vuga. Uvuga ziki uhere uje uve uje nenda ricecekeye nivugira sa so nanga unangiye sinara kwihoreye reka bwo mvuge tuhere kuze story sasa sabe uyifate nanje ngeraga ibyo bantu bavuga hora uyifate nsabe wowe nsabe urwarira indege pe Koko, ujye wirirwa umfuneka, njyewe peri, yanyanze, nagiye kureba abandi bahungu. Sabe mu by'inkundo, tubura amahoro hano, nta muntu ugihumeka, peri yagiye agiye kureba igishyushye, kubera bo. Ngizo bajyaga ngo nibo bazikorera enye ndategereje cyakora ejo nibwo navuganye n'umwavoka arambira ati niba mwari mufitanye contract ivuga gutya na gutya ko muri contract handitsemo ko ari amafaranga y'imerekezo abagomba guhabwa umukozi giye yirukanwe nta mpamvu ubu ngubu niyo ntegereje ndebe ko nyahabwa bameza 2 months bagomba kujya kuri leta ya bikwirukana none se akantu kamwe nshaka kugira ngo basa Bosi wawe yarabuze burundu. Bosi yarabuze na nubu ngubu nta makuru ye dufite nta ibana. Asomwe ubumva umuntu mukuru abura gute? Muri kino gihugu cy'u Rwanda. I'm please. Niba yarapfuye niba byaramugendekeye gute ikintu kibabaje n'ukuntu ibintu yamaze imyaka yavunikira abantu barimo barabiterera hejuru nk'abaterera agapira. Nuse nawe wakwifatiye mu bise. Nta bintu byareba. Kireka nsohokanye imashini. None se bijanye. Niko. Ubu n'ukuntu uko nguko nyine birangiye nyine. Ya, nguko birangiye, ubu ndategereje ndebe ko bampaye amafaranga nange nshaka ikindi kintu nakora cy'ubucuruzi, nacuruza imyenda nange. Nashaka iyindi business nkuretse ko ntago ari amafaranga menshi nyine yashingira business ikomeye. Umva n'ubundi byanze kunza n'ubucuruzi ndi bugiyemo uko nta yindi shopi. Bya nyine hatari. Ni hatari cyane bya nyine hatari kabisa. Nuko nguko bimeze pe. Gusa kuba byonyine barifashe bakanyirukana n'ukuntu ari ngiye mukozi hariya bari bafite meze nk'ari ishyiga ry'inyuma. Bakanyirukana kuriya ntanu nta no kubanza kubitekerezaho nta n'iki just gutyo ngo hagarara rusohoka. Yabuze ubwo ntago warebye nabe ahubwo ari ishyiga ryo ku ruhande cyangwa iry'imbere. None sarya mashyiga sagomba kuba ari atatu. Ubwo ruri ry'imbere. None se niba bagukembeza muri ubu buryo. Ndakubwiza ukuri nta kwezi kuri bushire ntaje kukubwira ngo ya kampani yahagaze. Cyangwa se ngo revenue yayihagaritse. Ibyo guhazwa ibyo barahajishwa ni wowe winjije buretse gato nakubwiye ngo ni wowe unzamuye reka nanjye ngutondagire sa ubu wabanaga peri ibyo bintu utangiye kuvuga ni ibiki nje n'umuntu njye ngira ngo nsabe urakomeje ndakomeje nyine eh koko ukareba peri ukabona wa mutsindira ugashaka no kuyagikaho inda yiwe ngo n'umwana uzamurera ibyo tubireke dusubire ku kantu ko nari nkabitse iminsi none nari ntegereje kuzaka kubaza n'umujinya akonza uziko icyaha wakoze ari cyabafungi kubeshya umuntu ubizi ko n'ubundi atabona none nawe ukamucurika ukamucurana
ngaho nyereka ahantu uri inzobe tsahanyereka ahantu ndi inzobe zinone nkuremo warambwiye ngo uri inzobe nguraka uramurika tsa uri inzobe Si iyo nabikubwira narinda avuga ngo wari kumbwiza ukuru kamwe kuri igikarusa gutyo kuko nguko rukara rwa bishingo nuko ndi kubisubika biririza ra sasa nawe wagiye unyemeraho agiye umbwira utuntu twinshi two kumbeshya kwa kwa ruzi ko ntabona na buranyifatira ese nkubaza ubuperi uracyamufite agakundo basi hamba umubwire birabye inkundo nabyo bigiraga imibare zabyo kandi kindi bura urukundo nta muntu n'uyu numwe ku isi wahagarara ngo asobanure icyo urukundo cyari cyo nyine se wari umukundaga wari wasaze cyane naramukundaga cyane ngumva n'umutima wanjye ngumva naho guri gutera neza nkumva nabuze amahoro nkumva ndamushaka ndamugeneye cyane none ubusa byarashe ubu namaze kumenya ko nyine bitashoboka bitanavamo atari kuri level yawe uravuga ati rwose yuwe ndarenza iki tsari kutariye nabuze urukundo rwanjye nsayi kutanyweye Peri yagiye kuri abandi bahungu nsabiko iyo ngacyo komeza nsabirire kuko nje maka nyine nange ubwanjye biri kuntera gahinda nubwo nahagaze ku rwose nago ndi kwiyumvisha ukuntu abantu bafata ibintu umuntu yavunikiye imyaka ye yose ubusore bwe bwose akabikiniramo kuri yabakabiteranira akabiteranira nkaho ari agapira ari kwagera kwagira muri mugabo yana kubyaye uburyo umuvugira gutyo wagira mwana kubyaye urabona kwikuriramo nabo kawe ngo wigendere oya maka urabona ira company ira company uretse nanjye ubwanjye hari abantu benshi tungiye ubuzima yari tungiye ubuzima nako tuduhereye kuri nyambo birumvikana duhereye kuri nyambo yamufashaga ibyabaye byose byo kumuvuza ni iriya kampani ni yanike ese nzi ko yamaze kureba igisigaye ni iki ariko ari kumaka stiri n'ubundi byanze bikunze ari abantu benshi cyane iriya kampani bari bimeze nk'aho ubuzima bwabo nyine burirenge njye utafashije gusa n'ubundi yabaye nagiye ntabwo umbwira uburyo nacengera muhara nagiye ndinde utwo nakwikuriramo n'ubundi nese numva atari byo kiraho naca ahubwo nanjye nigira utwo nakwikurira ni ibibazo gusa ntabwo ndi kwiyumvisha ukuntu biri bugende nyuma y'uko mvuye muri ariko wiyumvisha iki bakwirukanye impointre nibyo nyine Nguze intoki zanjye urazikunda ndazikwiye gusa nta kuntu bazaza insigira no mu gihe udahari nkajya nzireba nguze ngakora ibindi gute ngakora ibindi gute reka nakwishyurira umuntu uzajya ubikorera nkaba ndaho ndi robo just ngo kuko icyo wenda uramutse ugiye nko koga ushobora kugufasha nkareba nkagufasha ariko intoki zawe birangara ntabwo ubikorera ibindi ibintu uba uri kuvuga ubundi ubwo bibaho Yeah, uramutse ubinyemereye nabikora. Imagination. Za fake gusa. Ibaze nta ntoki mfite. Ok, cyangwa tukagurana gushyiraho ibiganza byanjye. Akareka. Nuno natunga ikiganza kingana gutya mfite akaboko kangana gutya. Yego. Ndakabije. Bimeze bite? Icyo mbibi nari ngukumbuye. Ariko hari umwumbuye. Reka nzaze tubane. Byashoboka? Gusurumba ibyo bintu wowe byashoboka. Ok, wabyemera sasa. Uzaze. Tubigerageze. Tubane nk'icyumweru kimwe, maze turebe. Icyumweru?
just kugira ngo tugerageze tumenyane. Erikson nkungura mutusanze ndumye mushya mu cyane. Nawe narabibonye. Kera rega nago wakishira. Mu gihe tumaranye. Ariko ibi bindi tutabona. Tugiye kumara hafi umwaka. Ushobora gusanga ibindi ngone nijoro. Nanga umuntu ugona. Yibaba we. Ibyo byose ukwiriye kubimenya. Sheri. Okay, ukwiriye kubimenya. Ni kubyumvisha. Nimba ngo nacyawe ntabwo na. Ari n'ukuntu usanga umuntu aryamye. Yitambitse akaguru kumwe karera kandi kariya. Nk'abana. Nk'abana. Oya. Nago ari ngombwa nyine ngo tumarane igihe wenda nshobora nimba umuntu yakiriye ko agomba kubana n'undi sibyo ko nyine aba agomba kwakira n'ibyo byose really sibyo uzabyakira rero igihe nikigera tuzabana n'ubundi kuko ntago mvashe uranzuzanye ko wabyakira nabyakira pe thank you wow sa nyine mu rugo ba come on ndatsenga vuga kabona wandakariye sinzi nubwo uri murambwira ngo nakoze irihe kosa riremereye ku buryo warakaye bigezaho se ko no guhamugaye ukambwira ngo uraje kitashe nawe urabizi ukuntu mu mutwe bisigaye byarivanze pe twaravuganye nawe nari nzi ko ngiye kuza ariko Ive yahise ahamagara ati ngwino ku kazi tubanze tuvugane ho gatoya kuko turimo turashakisha uburyo ki nasubira mu kazi kandi bakanampa indishyi y'akababaro yuko bamagaritse nta mpamvu ihari. Nasi umbwira ngo nakuze nabwo yari kumvikana. Mana ndi nari nzi ko nje. Ariko mugihe nari ndimo kwitunganya ngo nze nibwo nahise mbona call nyine ya Eve. Mpita ndashinga njyayo nzi ko biri buhite birangira nawe njyana muri process anyereka ama contract anyereka amaki ashobora kuzatuma ndenganurwa birangira bunyiriyeho ni ko kutaza nyine ariko nta wundi mutima muri pe. Ahubwo se wanshakiraga iki? Amafaranga nagura sirashya afite. Okay. Nakoreshejeho makeya ariko ni nayo afite abinyakeneye right now abinyakeneye ko wari wambwiye se ko nshobora kuyagura ukwezi gushize bigenze bite ejo nari ndi mu rugo nyine grafe arambwira akeneye amafaranga ntekereza ko nakuye amafaranga kandi wari wambwiye ngo nawe ntabwo ufite ikintu cyo kuyakoresha ngo umenye guhaye in case ndavuga ati byaba byiza nyine uramutse uyampaye nkamuha mpaka se wongiye kugira ibibazo bimusaba amafaranga ya ashaka ibihumbi 300 nakabyifuje ariko mu rugo ntabwo babyemera okay ariko ushobora no kukubwira ko wenda hari vacation igiyemo vacation yashobora kwara andi anu giye gatoya kuri buka nsaba uruhushya rwo gusohokana nawe bro nyine agihari urabyibuka akavuga ngo baguha umuntu guherekeza nubwo nyine batamenye ko ari wowe kubera abantu baba batuvangira sibyo ubwo se ubwo urumva muri vacation nibwo bapfa kundeka gutyo Okay, I was staring at your eyes. Sherwari tsi nanubwo uri kunyumva baza. Ntabwo nakumvaga nuko. Ngira ikintu uri gutekereza. Okay, nandi kuba bwiza bwawe. Oya, ngira ikintu uri gutekereza. Uri gutekereza iki? Amasiyo. Kaho. Kandi ari ngai. I have a surprise for you. Surprise? Yeah, surprise. Like a very big surprise. What is it? Come on. Uyu munsi nabyo guteka. Ndarinze. Birahari. Sheri nakubwiye ko nakubwiye ibiryo byo mu rugo. Biri muri microonde. So your surprise ni iyi. Surprise ngufitiye rero. I want you to close your eyes. Okay, but it's a gato wese. Ndashaka gufunga amaso. Kujyana. Nakwiye kutuma umuteguro. Okay, ni umuteguro mwiza pe. None hari nubwo nabona nibura nabona 200 kubera ko nari nakoresheje makeya mu kugura imiti ya meri kandi urabizi ko hari ako kazi bampagaritse bataranyishyura sinzira niba toke hari 200 k hari icyo yagufasha cyangwa se umbwire niba ari ikibazo kiri siriyasi ntabwo Ive ntabwo yakonga kumpa amafaranga mu gihe yasigaye mu kazi abizi ko ntari gukora
Kora ko jewe ntago na nubwo najya kuri bank n'abinagize broke. Ntago ndanzi ikibazo afite ariko muri make akeneye amafaranga kubera ko yarambwiye ati akeneye bisiriye. Okay. Ushaka kumuvugisha yiva akayaguha yabagize neza gusa nari nkeneye byihuta. Ikintu romba nanga na vi nyine iyo umuntu yavuye ku kazi gutya abantu bose bamubaramo ubukene tu nkubona mu bukene bumva ko ubuzima bwe bwahindutse n'impamvu romba ngira ngo ngiye nihishire ko ntangiye kwaka amafaranga nonaha niha handi none umuntu najya muhamagara kanga kunyita bagira ngo nibazo ngiye kumubwira n'izuba wakishya kuri 200 wakishya igikinga no gute like ngiye cyo navugaga I can give you the 200k then dushaka indi solution niba akeneye 300 yuzuye twareba nge nawe you know ko twebwe tutabura amafaranga turamutse twitekeje nge nawe you know ubwo nta mutekini kamubwira na 200 ko nayo money hari se azuko nayo mu ndabizi neza ugiye gutera ivariko no nabo na telefone tarawana kandi kwanza nabanze nkamenya imiti go kwiringana gute I have a surprise for you. So, please. Close your beautiful eyes. And take my hand. Thank you. Okay. Where? I'm going to go. So, what's next? Anyway, I like your soft skin. Are you surprised? No! Okay, let's go. Stand up. I have to go. Beautiful, baby. Okay. Let's go. Oh, don't worry, let's go. I'm walking across the street because I'm It's okay. Mary's a mess. Sha, Mary, you know, the Kujira Jesu, would you china, Mutuara, Koko, Kumenyango, Mohungwe, Hagaze, Kokazi, or the Chekarikos, Mogranji, a candy, Jura is a combat fit plan A, plan B, C, D. And so on. Mwaza kumuguri miti soka nyari cha hindutse? Ya, si, hameze neza muri ino misi ine mpamvu nashaka kuba wajya mu bintu bya stress kugira ngo bitamuzamurira uburwayi. Muri ino nta kibagirwa. Byari kwibagirwa yarabiretse neza neza? Bya completely hashize almost 2 months atagira ibintu byo kwibagirwa. Urumva ko nibura, nubwo ndi gutanga amafaranga, ariko nibura hari aho biri kuva naho biri kugera ntabwo ndi kuyatangira ubusa. Umva reka rero nyabikiriho urije ndikumva n'ibitotsi bingezemo. Ubu nacyo ejo nzaza kure n'ubufite igiceri y'amezi nke cyane. It's okay ndanda ndabikuza nzayaguha in cash. Sawa. Ariko nujya ubona atari mu mana ujya unsura tuganire nese ntubizi niba ndimo ndirirwa hano umunsi wose. Ntaho rero nzajya nguceho twipangire tu. Sawa nsubize mezi. Uwakugeza ku muhanda se. Oya nushaka igumira. Jiri surprise ambwiraga niye mu cyumba habonye sinensanga maze umva ino matera kunyiza nse reba prof si jiri are you serious ni bintu waruje kunyereka ako nanone kano kari do ukuntu kameza urabona atari keza se jiri ufite ikibazo ubu umvanye muri salon nsinziriye ugiye kunyereka surprise so amarido prafo this and this matera what's that okay sheri msingi mwe shipe nabonye amagambo kuzana hano ariko ngo nta yindi mfite kurenza ikindi kibiranga ntabwo nkiza sheri mwaze Okay. Uri manzi.
urabizi tabizi gute singe Jones yabura kugira vuba irizuba riri kugukanguka cyangwa byinshi wajya kubona ko ndurira gukora aha sana mvuri gumba ko yihaye kugwa buri munsi irizuba bagita kayagirije yatari byinshi kandi kubona kabona ndagureza Mbona nese ubundi ubu tuvugishije ukuri ko mbona uburi hano wenyine bagutereranye ubwo igihe nari nibereye kwa Yannike wari ubayeho gute akunterera nakazi ko mu rwose si ibisanzwe koko none se na nuko umuzi yakwicara ngaha n'iminota ibiri wowe niba wari wajyanye imbwa muri gasirikare ni kaguru na nawe wagira ngo reka ndi kumwe na nsaba ari kumusetsa nganiriza Zambwiye nsabe ngo iyo ngo ugiye guteka hajemo ibintu ngo by'amafiriti ngo inyama ngo n'agaciri keza aho ngaho nawe aregama agategereza kuri cyo ni uko atazi guteka nyine ibintu byansabize ko ari birato batubanga cyakoze nakubeshye reka nkubwire abantu abagore nyine bafite abagabo barakize pe barara kuri ya buri joro What are you doing? Wakuyemo imyenda wambara ubusa urarana na yani sina rya Yesu none se mwari mwemye imyenda none se mwararanye gute anti abantu bose ugiye kujya mu bakuyemo imyenda utangiye uvuga ngo abagore n'abagabo sibyo eh abagore n'abagabo urara bakuyemo imyenda bakuramo imyenda nyine se bambara imyenda bakara bambaye ubusa winjijirisha wowe na yani ke mwarya magabuti anti n'ukuri kw'Imana nta na rimwe niri na rimwe naranye na yani yambaye ubusa nabaga nambaye imyenda nawe yambaye imyenda ntabwo yagukoragaho rero hanyuma se nta cyumba kindi cyari gihari cyo kurara nese yo kujya kurana na nuze no wa muganga Chris ma Chris bivuga ngo iminsi yose wari uriyo wararaga mu cyumba cya Nike mwararanaga urumva umunsi wa mbere nyine nange nagize ubwoba ndikanga ndavuga ubusa ndasinzira niki nyine ako impamvu nyine twaranaranaga urumva iyo niranaga nararaga ndota biriya bintu byo kwakasha reka nende se kubiza ngiye hano ubwo nakirarana bivuga ngo wabayeho umugore rero ukiri umukobwa oya nashano kuko Imana yabaga ryamye hariya nanjye ndyamye hariya ko nago nari kuba mbikubajije yego sho ndi manzi that's why bona amasoni yakwishe Ska wankizana kaguru. Nuze bitwaye iki? Birikubangamiye? Oya. Ndumva ari byiza cyane aho bukagumishaho. Okay. Nta kibazo. Ubu turaguma gutya mpaka. Okay, twe twiganirira. Amaherezo. Ariko ndikumva ndi no gushyuha ubaye iki aka kanya ndi ukuntu bisubira we ubaye iki nyine tuba twiganira wenda ubukonje buri buze kuza cyangwa njye gukingura idirishya seriously cyashyira ni mwiza thank you so ndabona nabi byinshi ufite kumbwira ndumva nakwisubira muri salo ni ikibazo ukansigasana none se turaba gutya twicaye turaguma gutya mpaka ya nyine turaba twiganirira mutere sitori nkubwira ibintu by'akazi nkubwira ukuntu ibintu byose bimeze neza sheri niyo siripurize niyo ufite honori dati ariko se sheri waretse
Nyine urabona turi hano mu cyumba. Kandi turi babiri. Okay. Waretse. Ako hari dokumentampaye. Bibi dokumentampaye. Ok, nakongubure ka bya bibi biretse Nina. Ugomba kuzimpeje mu gitondo. Are you serious? Yego, akazi kazapfe. So, tangiye ndumva nangiye kuba bored. Kuri story zawe ngo documents zije gute. Umvanye muri salo uje kumbaza documents zo ku kazi. Oya nyine nagira ngo uzane mu cyumba. Gukora iki? Gukora iki? Ntugire nyine. Tugire iki? Nakindi mfite pe. Nakindi ndi gutekereza cyo gukora. Bose reka tube turi kumwe hano. Aha. Urye uzi ukuntu uri umwana mwiza. Reka uzi n'ikindi se. Kabegiye muri salo. Numva ushaka kunganiriza. Ibindi kumbwira ikintu cyatumye nzana hano so uzundebe ndahari sibyo usuransize koko none sindakora iki hano urazana ngo documents zo mu kazi ngo ndu mwana mwiza of course urabizi of course ndiwe kuba unzanye hano nkaba numva uri kumbwira ibintu bidafite umutwe n'ikibuno ndagusanga muri sala n'akibazo wow nzakomeza kuba gutyo kugeza ryari rimwe na rimwe nayo guhemuka ngo nakore icyaha ndabirambiwe nabyo ugacya atanankozeho none se abagore bararana n'abagabo babayeho neza gute ni igiki kindi nyine gishya ni cye cyiza yo gukora ku byo umva kurana n'umuntu ari cyiza uryamye iruhande rwa yari umuntu wanavuza n'indi uri umuntu akagutabara akakubaza ngo bayiki nyambo ntago hano najyaga nza tukarara na makuru ari iruhande nyine niyo mpamvu ni se wowe turakunda ari kintu uri kumvisha ni kuri ku Imana andi nta kintu cyabaye ndabizi rutangiye gutekereza amafuti kanje nacyaha nakoze kuba turi mu cyumba cyose nge uri gutekereza amafuti nawe wakoze amafuti urumva nje wo na mafuti nakoze ariko nese urumva nge nara nzi kurakoze amafuti nkabikubwiye mwizeje n'ukuri ku Imana pe ako ntago nzi ko byageze aho ngaho mwaranshutse yanika arambira ngo uzagira uri kwawe nawe urari uko urumva niko byatangiye akajyana na Chris ariko ninjuro nkasakuza nyine kubera umukumbuye oya narota gakashaje kunshimuta akubivuga kasha nyago kwitwa n'inkuru kasha man ahubwo uvuze kasha ndibuka kasha se umva nkubwire usiko kasha usiko kasha yansabye imbabazi yanjye umva kasha yarahindutse kasha yabaye umwana mwiza kasha yarakijijwe kasha yabaye umukristo ariko mana nta muntu utahinduka ibyo rero uri kwibeshya reka nkubwire Satani ntazigeza akizwa n'umunsi n'umwe. Shitani ni shitani ntabwo kasha yacu. Ati mu izina ry'Imana kasha arahindutse. Nawe utangiye kuvuga ikigwa ry'inkana na kasha. Kasha uzi ko yansabye imbabazi? Agusaba imbabazi mu bikisi. Uzi ukuntu ari umwana mwiza? Noneho reka nkubwire ikindi kintu. Mbere y'uko yanikabura. Kasha nabwo ari yamwegera amusaba imbabazi z'ibintu byose yakoze. Ntabwo bishoboka yewe. Yego bacu. Ako mwe kasha kina n'imiture yanyu nkabareba nkabaseka rwose. Nawe kandi ukubaka ko ndinkana. Nanaka rero bashuka bakabaragiye aratwawe ngo ubwo nibyo ibintu byose karemera. Ni ukuri kasha arahindutse pe. Ahubwo natekerezaga. Nta kuntu wakwiyungana kasha. Ko ubona yahindutse byibuze akicara yumva nta mutima we nta rubanza uri kumucira aho warasaza ahubwo njye niyungana kasha twiyungana kasha se twiyunga mu biki nyiherera mu frite njye gushyira mu nshaka maze ushaka ubitekerezo kuko kasha arahindutse
ariko none yarababaye akimara kumva ngo yanike yabuze arahangayika ese agasimba bitwa uruvu urakazi uje kwamenya yego urakumva nturakabona ubwo ngize amahirwe ukaba warakize ubona nzagashaka nkakwereke ahantu kageze nyine gasa nawe niba kari mu nsina kagomba gusa n'icyatsi niba kari mu bintu by'irindi bara kari yinduranya ku buryo ahantu kageze utamenye byakubera rero nakasha muzi kubarusha kasha wi mutekereza gutyo nawe wenda yakoze bibi arakubabaza ariko wi mufata nawe ngo umungu mugire umugome nk'umuntu utahinduka kasha arahindutse anti ahubwo wowe mukeneye n'isundika atrika ngubwize ukuri ntabwo uzagumurika mumeze gutyo ukeneye kubyara ukeneye gusubira mu rugo ukeneye kubaka ukeneye kuba mu muntu runaka ukeneye kuganira na kasha nyine mukaganira mukiyunga aho ntabwo ari ngiye gukwiyunga na kasha bigezaho cyakora nk'umukristo nk'umuntu wubaha imana naramubabara ibyo yakoze byose sibyo nta kibazo mfitanye nawe ariko ntabwo numva ukuntu agushuka nawe rero niba wababariye mwe muniyunge umere neza yego ntabwo byoroshye kwa kwakira kano twiyunge se tugire dute si twiyunze ndabona mu buzima hari ibintu tuba tugomba nyine kwakira niba ikintu kije ukabona nta kintu wagihinduraho ugomba kucyakira nyine sinigeze nkurakarira ngo numve ko wenda okay wenda bwa mbere byantushijeho wenda dushobora ko tutaranavuganye neza igihe wabimbwiraga bwa mbere ariko nyine it's okay niba ariyo mahitamo yawe wahisemo nta kibazo gusa ngiye icyo nifuza ntabwo nifuza nyine ko kuko nafi ahora ambwira ko ari amakosa nakoze kugira umukunzi ibyo ahora abimbwira ariko asireka ibyabaye tubisimbuza ibintu byiza kuko kuba tutagikundana ntago bivuze ngo twabaye abanzi sibyo turacyari inshuti turacyari babavandimwe kuko na mbere yuko nge nawe dukundana twe dusanzwe turi abavandimwe right kuri dev nyine I'm sorry ntanima mufite yo kumbwira ngo sorry nyine narabyakiriye ndabizi narakubabaje gusa nyine ntangira wese ko n'andi mahitamo nari mfite ndabizi ko no muri kano kanya utambabarira ariko wenda nyine usanire ukuntu wambabaranye basi tube inshuti njyewe kuba wenda ibyacu bitarabashije gukomeza njye mfite ibintu byinshi nyine ndi gufokasingaho ku buryo ntashaka kuba nashyira akababaro k'urukundo imbere sibyo ko ndabizi ko nakwangiza byinshi ko umuntu ushaka kugira icyo mbwira nabona none ntibishaka ubundi mba nkwiriye kubwira ibyiza byose biri ku isi mbe gusa ubu ntabwo nagusanisha na byo kuko urabiruta thank you kuri na se ngo muri mani njye kukurema yabanje kuruhuka iratekereza ireba ubwiza yahaye ibindi bintu kuko imana yabaye unfair kubwiza yaguhaye abandi igiye bahereza ibyasigaye shiri umvanye muri salo icyo kintu ushaka kumbwira ega hari amagambo umuntu akwiye kubwira utari hariya hatari ibindi bintu byinshi nk'ayahe se ubwo niba utuje ibi ngibi byose okay na bebe hari akantu ushaka guhita kukubaza ariko mbwize ukuri uri isugire nyine bebe nyine winseka abo nyine mbwira arakanshaka kumenya
ubwenge nyine urumva nyine umwana nakunze kujya mwana magari cyane like rubize nyine but ndi ariko yeah yavugisha ukuri yeah noneho turajyanye ko barabimbwiye barambwiye ngo nimba ngo umusore ari akiri imanzi ngo ntazashakwe cyangwa ntazakundane n'umukobwa utakiri isugi se iryo tegeko ni ndarizanye nanjye nibyo abantu baba bavuga gutya ku mihanda gusa ariko ntabwo nanjye ntabwo nabyemeye ko naravuze urukundo rujya rushaka ubwo se usanze ntariyo kandi maze kumbwiza ukuri nose ko numva ngo isugi ngo sinzi nakwangiza byinshi ndamutse ngiye kuvuga ngo ndakurakarira ngo ndajya kugira depression y'urukundo rwarangiye oya nta mpamvu sibyo icyo kizima gusa ni uko mwifurize ibyiza nizere ko umutipe wagarutse cyangwa se sinzi niba yaragarutse cyangwa se azagaruka basi ndagusengera azaba ari umwana mwiza nyine basi azambere aho nari kuko njye ntabwo nifuza kubona ubabaye hanyuma ibintu bishobora kongera bikaba normali nta kibazo ushobora kumpamagara nshobora guhamagara ushobora gusharinga ideas bayida bakazi bimeze bite se neza urakoze nyine kumbabarira ni nkubwiye ngo wenda ndabizi ko bizangura n'ubu ngubu birimo birangura kumva ko wenda imigambi twari dufitanye nge nawe amaprojekt twari dufitanye ngubu wenda byakumva ko byahagaze ntabwo ari ikintu nyine kiri kunyorohera ariko nyine ndi kugerageza kurwana nabyo nk'umuntu w'umugabo so icyo ntashaka ni uko wowe wakomeza kwishinja icyaha ya ibyabaye nyine byagombaga kuba tugomba kubikira basimbwire cyane bakwakiriza hari iki hari fanta amata cyayi nari nkumbuye kongera kubona useka nzanira icyo ubona hafi wa sinari nshimishije nuko nishimiye kuba nawe tukiri kimwe yego nishimiye ntabwo I want to take you out on a date tujye kubyishimira ya tujye kubinywera ibyo ni ibintu byo kugwira sheri kininye si ibintu byiza se nyine waririnze nanjye naririnze ariko n'imana yaraturinze kwanza ahubwo mbere kugira ngo tujye kuri date tubanze tujye no gushimira imana mu rusengero se nubaho pe okay ntacyo bintwaye nge urusesha ubwo muri kubiseka nyine urumva bidashimishije okay nta kibazo ibyo bitwaye Shiri wanjye nawe ari ariko ni byiza bebi winseka njye ndishimye ok cyangwa uri guseka kubera ko wishimye nawe njyewe nawe ariko ntabwo ndumva impamvu turi hano mu cyumba nibyo nagira ngo nkubaze ubu ngubu twasubira nawe muri saro nibyo nzi kwikundira nyine nibyo najya nkubaza ibyo ngibyo nonzi
Kwiki nyine se usimbimenye ukeze subira muri saro akugira kumeza kondakajira kandi okay. Oye. Okay, oye, ngira umbwire ngira nyine, okay ngangira inama ikindi kintu twakora. Oye wigenda ubigenda basa. Ngira inama. Nuse nago mbwiye. Oya, oya tubireke nyine. Nso runza n'iki? Ibyo byari binciyeho. Ngambira ikindi kintu wito. Inama za ndi uzigenda. Ose sheru zakura ryari. He? Nakundi mukuru. Umukuru. Igihagararo gusa. Oye. Ndeka nisubira muri ubu ndabantu bakunda nabagirana inama bagahugurana nyine umusazahura muri ibyiciri ndeka tugende muri salon nyine sibyarangiye sibangiriye inama situganiriye umbwiye umbajije ngo nimba ndisugiye okay tuzajya kuri celebra then so what's next ari kindi ushobora kumbwira okay akundi nyine ndeka Jesus. Ça va. Ça va. C'est un macabre qu'on a.